uraviva nicho chaza nyo yesu mwisi na baba zi zidi azari zi umba kila kila kwize na wa uniachi na wa mrozi achi haleluya na wa mwita nimeza mesauri ya umba na baba zina nyivachi mwiva kila wite haleluya inachava varira inachava varira aliko haju sababu kabutumwa bogukira abantu bonere twabantu bapabagashira ubwo se yona barapfuye se yona nyine barapfuye aho yemwe abantu zimuhamya ko abantu bagiye gushira aho nibi ndabera nk'ibyayo imana yaje zimbabazi cyangwa ntiyazigi imana yacu nuruku biranzwe muri Yeremiya 9 ngo haleluya muhira tayira te ko yamenye uwiteka ko agira imba Nyemerera abe ubuhuniko bw'ubutunzi bw'abakeneye kuboka no gukira mu izina rya Yesu imbaraga mbizi mu rwanya zose zishye mu izina rya nde rya Yesu Kristo mu izina rya nde rya Yesu Kristo mana mwuzuza imbaraga mwuzuza ubushobozi bwo kugukorera mu izina rya Yesu nyimurandikaho ibiganza iryamuhigaga n'iryamurwanyaga byose bishye umunsi yashize niba ari amaruzi simbi aka kaboko karandi haleluya kagize gati karanja ndasenga birangaje none gati kwahiriza nibuka n'ikigirageze cy'umuntu ngeze nyikubwira ubaye narakize hari ikintu cyubutse rero kiri gukumira imigisha ni ukwemerana nyaboneka mureke twisungane dukorera imana hagati muri twazava n'ibisubizo niba tuba tudafite ibisubizo by'amafaranga amafaranga azanyura muri rubanda haleluya azanyura hehe muri rubanda murambika ikiganza ndamusengera niko musengera telefone sonera mu mufuka we nakurikiranye ako kantu ivugiye mu mufuka we arayizamura nanjye mpinira hafi kubera ko atari kubye nabonye ko akeneye kwayita kumbi iyo telefone nisubiza njyewe nawe yesu afite ibisubizo bya turaheza kandi neza iyo nzu y'inzozi zawe yitirimo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini n'uruganda rukorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28 rubakorera amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye kubw'ibyo rero abifuza gukatisha amabati y'ibisenge by'inzu zanyu inzu zo guturamo amashuri amavuriro insengero inzu z'ubucuruzi abifuza imireko ifata amazi y'imvura avuye ku mabati abifuza imifuniko y'amabati nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umuso bw'umuhanda wa Hauze umurenge wa Jabana ku bindi bisobanuro mwamagara kuri 0788 30 84 cyangwa se 0789 93 32 28 28 kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza Magazema Colombi T terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya mangazini y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo ahakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri iyi costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'amajeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magazema Colombe yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone iruhande neza rwa KCB telefone ni 0788 68 74 04 na 0 7 8 0 8
bakiriya bacu beza turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress turava mu bwiza tujya mu bundi uruganda rwanyu rwabakore indi matera nziza uryama ukavimvira ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ariyo Rose Foam kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso bw'umuhanda wa House umurenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni munyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera mwaduhamagara kuri 0788 684 98 28 kubatwara matera nyinshi kandi tubafite imodoka zibatwaza ugasaba imbabazi byaba ari igisubizo kabiso haleluya abantu dufite abantu bayobye ndashaka umwuka we ndashaka imana uzaruna nanjye ndashaka kuba pasiteri dufite ibipasiteri by'ibipagane biyobaye amatorero bitigeze byihana kuko bashatse rasheri bashatse akazi kabahemba ntibigeze babanza reya ino siko dukora ino siko dukora n'amahoro y'abanya n'amahoro y'abanya noneho urashaka amahoro utarihana mu ijuru siko bakora urashaka amahoro ngo baguhe amahoro ubanza wihane warihane umugabo yagutangira ubuhamya umwana we yagutangira ubuhamya umugabo we yarikoye abaturanyi barabizi ko wihane cyangwa ahubwo nabanje kujya mu nsengero uri umwe mu batumye batajyayo ino siko siko dukora nawe guha amahoro atabanje ngo yihane ntawe duha ibiryo ngo atabanje ngo akarabe nawe wakwambika imyenda myiza batabanje ngo bakwambure imyenda mibi wari wa mwize mute mwebwe muri ayo matorero yanyu mwize mute mwe bapasiteri mubanze mwihane mubone guhagara kuri altari muyobore uvuge ibikurimo n'abakureba bose bavuga bati ibyo ari byo byose uyu nguyu nta wa herezidenti uyu nta wa benshi kwitwa pasiteri ubu dusigaye dutinya kwitwa abapasiteri ku mpamvu z'uko bene wacu bahemukiye yesu n'abo bayoboye pasiteri ugira abagore bati pasiteri w'umutinganyi pasiteri w'umwambuzi pasiteri w'umugambanyi pasiteri w'umwicanyi pasiteri ujya mu bapfumu abo bantu niba bari gutuma izina ry'imana ari birangira mbwiye ngo mu gihe yesu yarimo yigisha abantu ari mu cyumba ibyumba byabayeho nubwo ubu benshi babyanga byabayeho ubutayu bwaba ntabwo ari twe twabize twabyadukanye dore rero ikintu cyakurikiye barebye ahantu ari babura ahantu baramugezaho umurwayi mufite bariya abantu bari bafite ishyurirwa haleluya mujye mujya kuri yesu mufite ishyu aravuga bati niwe muremyi w'abantu yamuzaniye ingingo zisimbura izanjye niba hari uri gukira hano haleluya ngo ni bya byuma bisimbura ibindi byite ni piyese do nibyo niba waje rero urwaye hano hari piyese zawe wa mugore we niba urwaye akaguha hari akandi kaguha yesu yaguha haleluya hari inyamasimbi aratera akabaga iyawe yesu arabaga nibyo babura hano bamunyuriza baravuga bati mbese dukeneye n'uko umuntu akira barasanga kugira ngo bamugezeho yesu ari habonetse abasa jyewe umurimo wanjye ndi gukora nk'umushumba nk'umuhanuzi ni ugusambura ibituma utagira aho yesu ari niwo murimo w'abashumba ndimo ndasambura urwo rwangano rukuremo uko kwiyahura bikuremo uko gushaka divorce bikuremo uko guhora uhangamiranye n'umugabo banza ubikuremo yesu arabona kuza kukwiyereka ni mu rusengero ufite umugabo w'umupagani neza ni shitani kabisa wowe rero wowe uri muzima rero amen bamaze gusambura afite ikibazo cy'ingingo baramumanura ntibanamanukanye hasi aho amen niba udakize yesu aba aruza kugucyura atukuzanire mu rugo amen yesu arebye abantu uziko bashenye n'izitari yabo we uzi ko ikibazo dufitanye n'abantu benshi ari ukubera ko ari byo turi gusenya kandi bo bakibikora undi gusenya ubusambanyi gasenya ubwibone gasenya amarozi gasenya uburakari gasenya ivangura ry'amoko uribuze kongera kunsekera urandeba nawe urandeba
Nyumba ni gusambura ariko ntacyo Yesu ndasambura ikenewe n'ukutaha wakize ikenewe n'ukutaha wakize haleluya sasa rero Yesu arabareba arajya n'uyu muntu aramwitegereza mu mitima y'abari icyo bashaka n'uko uyu muntu akira uburwayi nuwe nawe icyo ashaka n'uko akira nawe wajya n'ushaka gukira uburwayi rero n'icyo ashaka kwirimbira nifuza cyane kuzagira mu ijuru ntabwo kujya mu ijuru mubifite ntabyo muzagundira iyi si mumara imyaka mva ngiye kubasabira muzamara imyaka igihumbi mube ku isi ntuzagira aho ukarisha ukaribura ukavuga uti yabana ninapfuye uzi ko urupfu muri gutinya muzagira aho mukarwe mwari mubizi nimurajya gutinya gupfa ahubwo mutinye kuzajya mu kubana na satani muri ujya muriro naho gupfa ntibikureba abandi wavutse wabigizemo mbere y'uko umuntu apfa mu ijuru bagakora inama bakora iki kandi bakazana akabikume ujye gutanga batashisha bari bari kumwe niba uri kumva uyu mwanya uraseka ni ukuri haleluya sasa rero haleluya Yesu mba mwitegereza ibyaha byawe urabiba nicyo cyazanye Yesu mu isi nta mbabazi z'ibyaha zari zi umva gira kwizera na wa wundi yaki na wa murozi yaki haleluya na wa mwicanyi umeze nka sawuriya umva na ba batinanyi baki mwibakira witeka dufite abajya amasengesho bayobye ngo ibyanditswe biravuga ngo izakuri bazarimbuka ngo ibyago n'amakuba birangiye mvuye gusenga elize akagera kumenera ibanga navuye njya i uganda njye n'icyangugu ndi gusengera itorero n'igihugu n'abayobozi kuko niwo muhamagaro wanjye niwo muhamagaro amaherekwa dufite ku ma yutubu ni karabaye ntibanakubwira n'ahantu wabonera ubuhu njyewe nahabonye ni muri yego umwuka mishurira haleluya mbere y'uko n'imana ikunze abantu we ikunze ibito kandi ibyo binyabyaha twabo irabikunze mana yanjye wa munyabyaha uzi ukuntu imana igukunze igiye kuzemera itange n'ingabo zipfe ku kawe mpaka zikubo wakiriyaga nyereka nk'iriya nyanja ngo njye biyivomo irangize hari wayirangize niko n'imbabazi z'imana ziracyariho nimushaka mwakira imbabazi ku bantu b'imana mwakira imbabazi ku matorero mwakira imbabazi ku bayobozi b'igihugu ibyo kurwaye ngo imana izahana si wo murego ifite gahunda yo kubabarira haleluya iracyababarira ariko hadutse abavugabutumwa bo gukira abantu ite ngo neretswe abantu bapfa bagashira ubwo se yona barapfuye yona nyine barapfuye yemwe bahanuzi muhamya ko abantu bagiye gushira aho n'ibindababera nk'ibyayo imana yagize imbabazi cyangwa ntiyazigize yaravuze ngo nashatse n'umwe wahagarariye igihugu kugira ngo ntakirimbura naramubutse mwese aha ntimwanyemerera tugahagararira igihugu tukavuga tuti ingo ziri gusenyuka ziri tugasenya iki gihugu dufite abasore bagize imyaka 40 nta no gushaka tukabase dufite abakobwa bafite imyaka 40 nta no gushaka atabishaka habuze umuntu watura imbabazi kuri we nibyo ndi kubigisha nawe amen dufite abantu ngo batuye mu mane ayo ni amanegeka y'ubutaka ariko ari n'amanegeka y'agakiza abantu batuye mu manegeka ntibazapfa bashire ukagira ngo we ntarimo n'abo bantu nabo bari ku misozi w'amane nakwizera kwabo ngo umva ukuntu imana ari hatari haleluya byamishyuriye uburyo imana yabwiye munsi ngo aba bantu nibabi bakumere reka mbarimbu reka mba mu kanya gake wenda kugira umuntu ko ngira ngo abantu bano ntibavuga batavuga waratinze ariko mose ati oya mana babarira nshya mwajya tugasenga imana atigura ngo baba babarira abana bawe babarira abayobozi ba dufite abantu yoberwa inyigisho zabo ni uguhangana gusa baravuga abayobozi b'amatorero nabi kandi iyo bataza kuhaba uba warashyingiwe aba mbamo ni abanyamadini iyo bataha nuba warabatizwa nibyo mwajya tugashima imana ko bahabonetse tukagira ubwenge iyo bataha bari babazanye amashuri
nyagusa no ni nyutura rutima tuye ni bajene na abagome ninde bakutunye gukira abandi kwigomba ari umurimo wanyu wa Yesu umba imbabazi z'Imana ziracya imbabazi z'Imana ziracya haleluya imbabazi z'Imana yewe wicaye aha bandu zitere Imana yakira ababarira irara irara barira kandi mu mbabazi zayo haleluya na ya mvura yatumaga igihugu kisenyuka ni musabimba izagira imbabazi iducunge umuteka amatungo byari neza abakobwa nu abantu abashemeye bari hano badafite akazi mu mbabazi zabaha nibyo mu mbabazi zazikubakire najya kuvuga ngo bibiri iravuga umva ikintu ifite iremereje ni imbabazi imana yacu ni urukundo biranditswe muri Yeremiya 9 ngo haleluya mwirata yirate ko yamenye uwiteka ko agira imba umva bira mugiye tufasha kubwira ngo kristo imana igira imbabazi mubwira mugenzi wawe mubwira imana igira imbabazi mubwira nta covid ikiriho nshya tubishimire imana mu mbabazi zayo yakuyeho covid n'ubu imbabazi zayo ziracya ibyo mvuga muri kubyumva ibyaha byawe ugize gute haleluya aba bantu nabo bakira aba bantu wowe uri muntu ki ubabarira abantu ibyaha umva uzi ko wanze gukizwa kubera runaka uzi itangazo imbabazi z'Imana ziracyari amen mu mbabazi z'Imana uzabona akazi amen mu mbabazi z'Imana urugo rwawe ruzubakwa amen mu mbabazi z'Imana iki gihugu kizatera amen ibyiza bifite byose ni mu mbabazi mu mbabazi z'Imana nange mpagaze imbere yanyu ubundi sinaho ndi guhagarara imbere aho nibyo haleluya mu mbabazi z'Imana ngiye kubabona mu mbabazi hano hanyuma abantu bajya bangira umubaro kuko ari ugeze Elize rugeze kunyorereza amafaranga yo kwishyura inzu hano icyacu kare nayo yavuze ni ukuri yesu shimwe rero uwo muntu imana imukubire kare haleluya ibyo si byo sinabishimira imana sinabigira ibanga haleluya umuntu akakugirira neza ngo byibagiwe mu mbabazi z'Imana mbere yo kugira ibindi wizeramo banza wizere imbabazi banza we vuga ndiwo kubera imbabazi si uko shitani agufunga niba yangira imbabazi yagira imbabazi na wawu nemwe abantu mwaje muzi ko mwarozwe nimubanze mubabarira babarozwe kuko yamaye agakiza n'aba abandi nabo izabaha wiza n'umufuka rero w'ibibazo abaroza abarozi akajya gushikira Elize asengera abarozi babanze bato bashire oya kuroga se ubutamika none ururimi ruraroga ubu rero nge ndatura ibyiza batuzabona ishyano sinki birimo Yesaya amaze igihe avuga ngo bazabonishana abasezeri b'iki byose ariko Imana imwiyereka ati noneho nanjye mbonye iki ubwo rero mureke gukirana imanza no kwishyira hejuru no kwibona kuko umuntu wishyira hejuru keshi naho ishuri we ngo ahamagara ibibazo ku buzima bwe umuntu wishyira hejuru agahinyura abandi agapinga abandi akabatoteza njye usenga njye ukijijwe oya buri wese afite azabonera ima utayiboneye muri A ibonera muri B muri C muri F muri D sizaruhurira n'Imana yawe ariko hose ni mumba buri muntu mwitorero buri muntu wese abe ibintu bitatu mfite bitangaza mufite ibyifuzo ariko n'ibyifuzo umwuka yamaye mpa abantu Yesu ashimwe amen musengere kuzira umwuka cyane muzi umwuka gahoro bituma murakara
tu m'as mouvu canard. Nigaho, nous muka. Cha. Cha. Ça me fait muka chane. Nous avons frité à payer d'argent. David nous du muka chane. N'est-ce pas Sauli? Ya tu n'y es pas allé à tina va frité. Nous avons une meilleure cadre mon Dieu. Nous du muka chane. Nous du muka chane. On va y aller là où on va mourir. Là où du muka chane. Mourir ouais ouais ouais. Nous du muka ouera. Gira mushumba wawe, gira Elise,
ahubomba kujya gusemba baza kugendereye kandi mbere yo kujyayo ubanze usengera usaba nibyo muzaturirane kandi ukabitarange ahubwo iri kwakira imbabazi azaba ari we ujya kubivu dufite abantu uwaturuti narasambanye agahita abijyana kuri ibyo abo bantu ni abasazi ntabwo ari abakozi b'imana abantu babuze aho baturira babuze aho bihane mwese nimuze bijya kwa etamu mugura muti twakoze ibyaha dusekeje imana imbere kuti nanjye nomero nazibaye no kuri telefone mukajya mumbwira nk'amasengera kuri tele dusabirane ibyiza noneho rero sasa yesu ashimwe nyuma yo kwakira no kwakira imbabazi imigisha amafaranga ibyapfuye biradukira mo ese hari uwafashe umugambi wo kwihana akumva ati n'imana ni nyibutsa ubona yo mukenda musaba iki hari abarimo ntibagire bagisa abantu bumva rimwe akabiri gatatu n'abo gusa amen mwe kwere muhanze mpago abo bantu batuye bahagaze nanjye rimwe akabiri gatatu abo bantu bashyize ukuboko hejuru nibo ngiye kubanza gusengera kuko bemeje gufata umugambi mwe bahisemo kwihana n'ikimara ibitekerezo ko ari umugambi mwe ndabeshya akifata akavuga ati ngomba kwihana mu ijuru bamubonye noneho rero ngiye kubanza sengera icyo nindangiza ndabasabira kuzura umwuka cyane icya kabiri ndabasabira abantu b'umumaro icya gatatu ndabasabira amafaranga mana ushobora byose aba bantu wageretse bakubita abana bakanabakiraho yemera umwuka wera bagendeho bagira imbabazi ku bantu bature byiza aba bantu wanyeretse ko babeshya kandi babigambiriye bigishe kwihana aba bantu wanyeretse ko bishimira ibyago bya bagenzi babo ndasenze saba ngo ubigishe kubivamo aba bantu bari hano ndatura amaraso yawe yesu kuri bo ndatura umwuka wera ngo abazeho cyane ndatura ijambo unyemere umwuka wera n'amaraso yawe yesu bigere ku baturanyi bigere no ku bavandimwe bizenguruka iki gihugu maze twese muzahamagara twese tuzaboneka mu bwami bwawe dufite ubugingo abantu bafite ikibazo cy'amafaranga yemerera imago zabo zaratobotse nta mafaranga aregamamo aba bantu bakeneye gukora umurimo wawe kandi hari imirimo myiza bagiye bakora kera batanze ibya cumi bafashije abakene basuye abarwayi basuye abafunze batanze ubuzima bwabo yemerera ubafunguriza imiryango y'amafaranga nubaha amafaranga bazakora ubukwe nubaha amafaranga bazubaka amazu nubaha amafaranga bazakora umurimo wawe nubaha amafaranga bazatanga amatike bajya kuvuga ubutumwa ibyari bibafunze byose nibifunguke bisabye n'igihe kubikoze amen amen haleluya dukomere yesu amashyi dukomere yesu amashyi iri jambo ryari ryiza muzamure ibiganza bafashijwe rero aha reka tubanze tumusengere tuze tuganire mu buryo bwiza bundi bushya bwo gusenga mu izina rya yesu kirisito mana umukozi wasabye ko tumusengera turamusengeye kugira ngo yongererwe imbaraga yongererwe amavuta yongererwe ibyiringiro ukomeze umusukire umuvomerere akeneye ko ukomeza kurangurura agafasha abantu nyemerera abe ubuhuniko bw'ubutunzi bw'abakeneye kubaka no gukira mu izina rya yesu imbaraga mbizi mu rwanya zose zishye mu izina rya nde rya yesu kirisito mu izina rya nde rya yesu kirisito mana mwuzuza imbaraga mwuzuza ubushobozi bwo kugukorera mu izina rya yesu nyimurandikaho ibiganza ibyamuhigaga n'ibyamurwanyaga byose bishye abadayimoni bateze uburwayi abadayimoni bateze umunaniro abadayimoni bateze inyatsi abadayimoni bateze ubukene bashye mu izina rya nde we rya yesu kirisito urakoze yesu mugire neza umufashe umugirire neza n'umuryango we mu izina ry'umwami wacu yesu kirisito amen imana imuha umugisha turafashe imana imuha umugisha tugize gute haleluya buriya umuntu w'imana aragerageza ariko nubwo ageragezwa imana ishyiraho abatabazi mu minsi yashize niba ari amarozi simbi aka kaboko karandi haleluya kagize gake karambya ndasenga birangange none gake kwahereza nibuka n'ikigeragezo cy'umugore ugeze nkikubwira ubu narakize hari ikintu cyubutse rero turi gukumira imigisha ni ukwemerana ni ukwe ahubwo twuzuwemo no gupingana wowe genda nugira tugura umukozi w'imana yacyura ibyiza wigendere
Imana nayo izongera ikora umurimo wayo. Imana ihabwe icyubahiro murakoze. Amen. Haleluya. Amen. Ndashaka abantu dukorana umurimo w'Imana twemerana kandi twuzuzanya. Uyu mugabo ndamukunda cyane arabizi. Kandi nawe arankunda cyane. Haleluya. Amen. Yazindutse ziwanje ni ibintu bibiri muza. Abagati nsengera ndumva nyeneye kundambika ibiganza. Cyangwa banzani iki ubutumwa. Hari akantu kamwe Imana yigeze ikora muri za 2017 dufite ubukene. Yari afite abashyitsi bavuye muri Tanzania, muri Kenya. Muri Tanzania aho yajyaga kuvuga ubutumwa. Bazi na rero basanga nta kintu kiri mu rugo. Imana yarambwiye ati njya kwa Elise ni urakura amafaranga. Aza yirukanka narabwiye ngo ibyanyu bifitwe n'iki n'abantu. Mwubaha abantu n'Imana. Mwubaha abantu n'iki? N'Imana. Ibyanyu biri mu bantu muhumure. Kandi mube abatoni kuri Yesu. Abantu bazabakunda. Haleluya. Amen. Noneho umugabo arazaje iwanje asanga n'umuriro washize mu nzu kwabuze na sengise yo kugura iki umuriro. Kandi Imana irambwiye tujya kwa Elize niho urabonera iki amafaranga. Ibyacu birahari. Haleluya. Amen. Yaraje aramanuka nari ntuye munsi y'umurenge wa Gitega. Ageze ati muri aho ni Elize Imana irambwiye ngo ndakura amafaranga hano. Nibwo bwa mbere yarambwiye iryo jambo. Mwazumvise? Kandi nta kintu ngize gute nabuze nayo kugura iki nyaboneka mureke twisungane dukorera Imana hagati muri twazavanye ibisubizo niba tuba tudafite ibisubizo by'amafaranga amafaranga azanyura muri rubanda. Haleluya. Azanyura hehe? Muri rubanda. Iri teraniro mwamenya ko ari nk'umuntu wanduye ikibanza cya miliyoni 15. Iri teraniro iringiri iby'Imana birahari rero. Amaze kugera mu rugo umubwira ko nta mafaranga afite ati ngaho umusengera arapfukama murambika ikiganza ndamusengera niko musengera telefone isonera mu mufuka we. Haleluya. Amen. Ngakurikiranye ako kantu ivugiye mu mufuka we arayizamura nanjye mpinira hafi kwikuze mu gakizu ugarukira hafi kubera ko atayikubye nabonye ko akeneye kwayita kumbe iyo telefone nisubiza njyewe nawe. Haleluya. Umuntu ahita amubwira ati hapo muri aho ni wigeze umbwira ko Imana izanjyana muri Amerika atunamfasha no kwamu atubundi muri Amerika rero ati none ndashaka kuzakohereza amafaranga ndashaka amenye ko iyi nimero yawe ari igukoresha atahubwo nyashaka none hawe. Haleluya. Ati ko nayo mfite ubu none ha ati nashakaga none hada ati reka mpamagara ubu niba yarahamagara umuntu ikigari akamwohereza 15 haguma atwara 10 nsigara na 5 mukomere Yesu amashyi. Yesu afite ibisubizo bya icyo gihe ibiryo byari bitarahenda nahise ngura amakariro k'igihumbi bine turayahahije. Haleluya. Icyo nshatse kuvuga ni iki avuze ijambo ryiza ngo nimugakorane mupi ngana ntabwo bishobora gukunda ntibizakora. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uriya mufata nka sinabita gutera. Mufata nk'uwambanjije mu by'umwuka. Akoresha byaje mu mufata nka papa mukagenda mukabikuririza. Baba ndibita ngo ndi sosha. Ngo ndi sona kuzanye mu gakiza sha. Byo ntabwo twebwe hano tubikoresha. Mufata mwumvisha ubuhamya yatanze. Turaheza kandi neza iyo nzu y'inzozi zawe yitirimo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini n'uruganda rwakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28 rubakorera amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye. Kubw'ibyo rero abifuza gukatisha amabati ibisenge by'inzu zanyu inzu zo guturamo amashuri amavuriro insengero inzu z'ubucuruzi abifuza imireko ifata amazi y'imvura avuye ku mabati abifuza imifuniko y'amabati nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umuso bw'umuhanda wa hauze umurenge wa Jabana. Ku bindi bisobanuro mwamagara kuri 0788 30 84 cyangwa se 0780
89 93 32 28 kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza magaze ma Colombi ti terwishema no nizina nirana uyisengere cyangwa natuzaze tugufashe gusenge nuza wizeye uzaki ariko mwirinde abantu ngo bavuza batanga iki batanga ni durarara umudamu bari maze kurya amafaranga atabo mushiki wacu maze kurya amafaranga atabari nahuye n'umunyamitwara mutugurira kayamwizeze nyuma yanze kumuha amafaranga ngo ugiye guhomba byose yaragiye kujya hanze abarabifunze uwo muroza barabiziritse akazi abaragafunze bakavuye ujye mubirinde urani guhaguruke tugusenye muhaguruke tubasenye kandi abashaka kwatura kamera muzegezeyo abashaka kwatura muraza mwature bakoresha ibintu abagiye mu bapfumu bafite ibintu batunze n'abafite ibyaha by'ubugome nimuze tubafashe egeza ku ruhande hano hazajya habera ibitangaza by'Imana nushake na kamera wiyizimije rwose nta fiyeri irimo mu kwihana kandi iyo twihana ibyaha muneza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane agira neza Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane nimuze murore Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane agira neza Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane nimuze murore Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane akiza indwara Yesu ni umwami nimuze murore Yesu ni mwiza cyane nimuze murore Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane agira neza Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza cyane nimuze murore Yesu ni mwiza nimuze murore Yesu ni mwiza niba uri muri Yesu neza kumamo niba uri muri Yesu neza kumamo uri muri Yesu Ye kumamo Njira neza kumamo Akize indwara kumamo Akira neza kumamo Ye kumamo Njira neza kumamo Atanga kazi kumamo Njira neza kumamo Aruhura barushi diramo Jira neza kumamo Atanguru byaro kumamo Jira neza kumamo Ye kumamo Jira neza kumamo Akize byago kumamo Tanga mahoro kumamo Atanga igishirima kumamo Jira neza kumamo Ye kumamo Jira neza kumamo Ye kumamo Ye kumamo Jira neza kumamo Umwami mwiza kumamo Jira neza kumamo Ye kumamo Ye kumamo Jira neza kumamo Ye kumamo Umwami mwiza kumamo Agira neza kumamo Jira neza kumamo Kwaje kwiriba kwaje kuvoma tutubiza mana kwaje rero kwaje kwiriba kwaje kuvoma tutubiza mana tumweho
tunwe tuturiza mana tunwe tuturiza mana tunwe faje kiriba faje kupoma tuturiza mana tunwe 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 faje kiriba faje kupoma tuturiza mana tuturiza mana tunwe tuturiza mana tunwe tuturiza mana tunwe tuturiza mana tunwe hallelujah amen amen hallelujah amen amen hallelujah amen yesu ni mwi ibi ebyo akizindwa araboho araki atanga amaho atanga ibyiringi atanga ibyishi atanga ubuzi atanga gati gukosha nguko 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 haleluya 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 yesu ni umwami mwiza tugiye gusenga tugiye kugira gute twazanywe no kugira gute yasaye gusengira kize amen amen abadayimoni babyumve abarozi bohereje abadayimoni babyumve tugiye guhamagara imbaraga za yesu imbaraga zibohora abarwayi imbaraga zibohora imitima imbaraga zirukana abazimu imbaraga zikora ibitangaza izo ni iz'umwami yesu haleluya ni iz'umwami yesu imbaraga z'imana zimanukire muri iri teraniro zigendagende zikora imirimo n'ibitangaza maze abaze barushye baze kubo ho abari mu mahanga babohoke mu izina rya nde rya yesu abari mu mahanga mwizere mubohoke mu izina rya yesu ntacyo yesu yimye abamushaka ntacyo yesu yimye abamwizeye kandi iteraniro ririmo abantu benshi bihariye y'abantu bamaze kwihana yesu arakora haleluya ubundi abantu iyo bageze mu rugo barakaraba iyo bamaze gukaraba bararya iyo bamaze kurya bararyama bakaruhuka no mu by'imana rero abari bamaze kwihana iki ibya baba bakarabije umutima haleluya bakarabije iki umutima haleluya maze rya jambo yesu yavuze umwana wanjye ibyaha byawe urabibaba biwe agahita kubabarira n'indwa zigakira mu izina rya nde rya yesu izina rya nde rya yesu kristo amen amen ni munyihanganire nsome kutuzi nk'inama nkesha kuko ngiye gusenga amasengesho yitwa mufiririzo amen amen yitwa mufiririzo amasengesho abohora ibyacu byaboshywe amen tugiye gusenga abantu bari hanze kandi barasanga abantu bari hanze biganire kandi ngo baje kugira gute ariko mana yanjye haleluya amen Imana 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 Imana